Nongeye kubasuhuza abakunzi ba channel Umuco TV. Uyu munsi rero nabateguriye kubagezaho umugani witwa umugani wa Bakame n'impyisi. Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana, birabana, bishyira kera, ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi irusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira." Impyisi nayo ntiyatinzamo, irabyemera. Bitangira gucuruza impu, zimaze kugwira bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa na Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irizinduka no kwa Mpyisi iti: "Yemwe abo kwa Mpyisi, mwaramutseho?" Impyisi iti: "Bwakeye Baka." Bakame irihangana, irarikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusahuye, ntibadusigira na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka, yibwira ko izabiyishyura. Nuko Bakame iragenda, ifukura icyuzi, yororeramo amafi. Amaze gukura ikajya kuyaroba ikirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame yakira neza, yikoza munsi y'urugo, iroba amafi 10, iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe. Irangije iti: "Mbese shahu Baka, ibintu biryoshye bitya ubikura hehe?" Bakame irahaguruka, ijya kuyereka icyuzi cyayo, iti: "Ugende ufukure nk'iki, amafi azimezamo." Warupyisi igeze imuhira, sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi, itegereza ko amafi yazamo, iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame yirakariye cyane. Igezeyo Bakame yisomya ku nkangaza y'akataraboneka. Kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti: "Mama we, ibi se byo wabikuye he Baka?" Bakame iti: "Ukagira rwa rutoki rwose, ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi igenda utemagure za nsina zose, amakakama zivuyemo uyashyire mu kabindi amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire." Impyisi iragenda, ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize iragotomera, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka. Umujinya urayica, ifata umufuka, no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiriwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura, isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka. Bakame iti: "Uraho yewe ngeragere we?" Iti: "Uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shahu Baka?" Bakame iti: "Yawe, ntiwamenya ibyanjye. Ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse. Nyamara njye simbishaka, ariko se ntibanabyumva." Ingeragere iti: "Shyuhuhu, ukivutsa umugisha nk'uwo? Reka nigiremo niba utabishaka." Bakame ibanza kwangira, nyuma iti: "Ngaho jyamo, ariko nawe urampemba." Ingeragere irambura wa mufuka, ivanamo Bakame, maze iwinagamo. Bakame si ukuwukanira, iradanangira. Irangije iti: "Ngiye kuguteguriza." Muri ako kanya impyisi ibiraje, ibatura umufuka ngo girigiri girigiri. Igeze hirya iti: "Ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenya ngo ni Bakame iriyikira ay'ubusa? Ariko ndakuroha, dore igihe wambeshyeye." Ingeragere ngo ibyumve iti: "Reka mpyisi, sindi Bakame, nshyira hasi nigendere." Iraboroga cyane, ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo: "Dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu." Iragenda no mu manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kunywa ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga Bakame yidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako, irimo iraroba. Bihehe igihinguka aho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti: "Warupyisi, ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye." Impyisi irumirwa, igira ngo koko Bakame yazutse. Ishya ubwoba, itekereje ko wenda ihamye aho yapfa, iriruka irahunga, izinukwa ityo kuzongera kwikoreza Bakame ngo biracudika. Ngayo nguko rero, si njye wahera, hahera umugani. Abakunzi b'iyi channel rero, mwiyumviye umugani wa Bakame n'impyisi. Mbashishikariza gukora subscribe kugira ngo ibindi biganiro bikurikiyeho bizajye bibasha kubageraho ku gihe. Murakoze, murakarama.